ubu ni uwa mbere namushatse nawe yaramfashe tubana gutyo tubana wabo ni inkuru idasanzwe yo wari umwana w'umukobwa nyuma y'imyaka 33 muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo akaza guterwa inda n'abajura batatu bamusambanirije rimwe nibyo bihazi ntazi mu gitari ahantu hari igitari kiningo rero baramfata bakora ibyo bashaka bari batatu biranze biranyuka hari igihe ataba igihazi nk'abasi ubakaba ari umugore ufite umutima wuzuye imbaraga urera abana batatu mu Rwanda ubuzima bwe nyuma iyo myaka yose kugeza uyu munsi ubusobanukira mu cyegeranyo cya MIE Empire Mukandori Shantari aya niyo mazina twamwise kubwa hazaza he ndetse naha abantu be bakiri bato niho navukiye twabaga kwa nyogokuru nyine mama papa yarapfuye mama turererayo twari abana batatu umukuru wanjye nawe yapfanye na mama ubwo yari afite imyaka 3 yabuze ababyeyi be bose afashwa n'umugiraneza w'umureze kugeza ageze mu myaka 15 y'amavuko ni imyaka yaje guhuriramo n'ibibazo bikomeye umwana w'uwo mugira neza mu rugo yarererwagamo yaje kumufata ku ngufu ngo birangira babanye aho yavuze ko yakuze adakunda kuganira n'abahungu ntago mu buzima bwanjye nzi kuganira n'abagabo ubu ni uwa mbere namushatse nawe yaramfashe tubana gutyo tubana wabo yaramfashe kubera narerewe nabaga iwabo nyine mama ntawe n'ahantu banyakiye turabana barandera ubwo rero kwa kundi ngabasore baganiza abakobwa yabona baje aho ngaho nge sindamenya kuganira nabo kayobwa ibyo ndavuga bigeze igihe papa we aramwesha ngo namfate nuko aramfata mbi umugore we turabana kuko byangembeke ntabwo nzi kuganira nge n'abasore n'abagabo nubwo bambwira ngo nabahandi baba barankoreye ibi nkagira inda nta muntu nganira nawe ntago nje mpagararana n'abagabo ngo turaganire Uvumva none ko gutegurya gutangira ukiri umwana. Ee kuko bamfashe mfite imyaka 15. Imbo umugore na no gukenyera n'igitenge. Baje kubyara n'abana batatu. Nyuma wa mugabo we nabaza gupfira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Wa bantu bana baramwishe. Ntambara muri Congo kubera intambara zihorayo baraje baramutwara bajya kumwicira amashamba. Ni nakubuzima ngo bwakomeje kumusharirira cyane mu 2015 yaje mu banyarwanda bari barahungiye muri Congo abanza kugorwa no kubona aho kuba kuko nabo mu muryango we ntawifuzaga kumureba avuga ko mu bana bavukana hasigaye muri umuntu we gusa nawe ngakaba ataramukubita amaso kuva aragaruka mu Rwanda akababwirwa ko aba mu mujyi wa Kigali cyakora ngo yaje kugirirwa amahirwe atuzwa mu mudugudu w'ikitegererezo wa Gataraga tagaruka ubwo rero ngeze ino n'imiryango ntiyemera kunyakira mama wacu bamwe akambwira ngo ndi ikinyendaro bigeze igihe ubu umurenge ni wa nkodeshereje inzu nabagamo barangije baza kumpa ihano ubuse ntabwo nta mungenge ufite uyu mwana nibyo nanjye nabibajije abayobozi barambwira ngo uzamurere nk'abandi hari igihe ataba igihazi nk'abasi ubwo kumurera nyine nkajya nirinda kumubwira ko base bari ibihazi nkamwereka abandi bana nkamwereka ko ari bene nyine se wawe n'umwe oya keretse umwe niwe nabashe kumenya abo bandi mpuye nabo ntabwo nabamenye n'ibyishimo byabaye iby'akanya gato kuko ngo ubwo yari agiye mu kiraka yafashwe n'abasore batatu babiri bamusambanyiriza icyarimwe ku ngufu undi aramukubita ngo bamusigare intera sigara arwana no kugarura ubuzima byabaye ari mu gitondo kare nka saa 10:40 ubwo rero
kugenda nyine kuba nkigiye mu ako kazi ndahise bihagarara byagenze bite icyo gihe tuganije none n'abafite uwo mama nyine narazindutse kare kare nuko mpura n'ibyo bihazi ntazi mu gitari ahantu hari gitari kinini ubwo rero baramfata bakora ibyo bashaka bari nk'abangara bari batatu bose se baragusambanyije cyangwa ni oya ni babiri nibo bankoreye ibyo undi we yarankubise niwe yaragukubise hanyuma se bari warusanzwe ubaza nk'uwo wamenyemo uwo namenyemo n'umwe bafunze nyine uri kuvuga abagenzi be ngaho ubwo bikimara kuba se wakomeje mu kazi ntabwo nagiyeyo ntabwo wagiyeyo naragarutse mu rugo ubu kuva byaba byakugezeho nk'izihe ngaruka mu buzima bwawe ingaruka nk'eshanu byakugezeho byangizeho ingaruka nk'ikibazo nyine uri kureba nyuma y'igihe gito ariko ngo yatangiye kugaragaza ibimenyetso byo gutwita gusanga abanza kugira isoni zo kubivuga kuko yari afite ubwoba bwo gusekwa baransetse cyane na n'uyu munsi baracyanseka baravuga ngo bahe narabyihoreye ndavuga se ubundi nkabyihorera uyu mwana nzamwita nde yazitwa uwande nzajya kumwandikisha se murangamimerere mvuge ngo iki na n'uyu munsi ndaretekerezaga nkabona nje izina rye sinarimenya ubwo nani leta izanamwita n'izina cyane bakabivugaho bakabitindaho kandi ntabwo ngo umuntu ujya muri kabare ngo narasinze ntabwo mu buzima bwanjye nzi kuganira n'abagabo ubu ni uwa mbere namushatse nawe yaramfashe tubana gutyo tubana wabo yaramfashe kubera narerewe nabaga iwabo nyine mama ntawe n'ahantu banyakiye turabana barandera Mukandori yagaruka ku byamubayeho amarira menshi azenga mu maso agafunga amaso akareba hejuru ntihangane iyo ndi hamwe n'abandi ariko nka nijoro mbya ntekereza nkagera kure yageze aho yiyambura izo soni nyuma yo kurwana n'umutima avuga ibyamubayeho ndetse anabigeza ku buyobozi bw'umurenge ariko ngo ntimwagira icyo bumumarira gusanganyurwa n'uko yarashoboye kubibwira abandi baransetse cyane na n'uyu munsi baracyanseka baravuga ngo bahe narabyihoreye ndavuga se ubundi nkabyihorera uyu mwana nzamwita nde yazitwa uwande nzajya kumwandikisha se murangamimerere mvuge ngo iki avuga ko umwana azabyara atazigera amwita izina leta izarimwita nani leta izanamwita n'izina abaturanyi be bavuga ko akwiye ubufasha kuko n'ahandi afite uretse guca inshuro nabyo bikaba bisigaye bigoye cyane kubera gutwita uretse uriya mudamu kumwitaho nka leta ikagira hano nta muntu wita ku wundi kuko dutunzwe no kuva mu soko tukajya mbese tutunzwe no gukorera undi rumva umuturage utunzwe no gukorera undi rero ntabwo yaje kwita ku mudamu utwite yamwitaho gute uretse leta ni leta yamwitaho ikagira icyo imukorera umwana ubwo azaba uwa leta rero ni azaba uwa leta ariko si ibyo bintu by'ubwambuzi birasanzwe cyangwa niwe bahohoteye gusa nta bandi tuzi rwose nawe ntabwo tuzi uko byagenze ntabyo batumvaga amezi icyenda afite umwana mu nda atigeze yibuka isura ya se kubera ko yasambanijwe n'amabandi mu nzira yifuza no kumwica yaruzi umuziranenge w'umwana mwiza umuhungu ufite igikundira abageze ku isi ubwo babahisemo kumwita Byiringiro ni izina yiswe n'abaganga kubera ko yaragikomeye kuri ya ntego y'uko umwana wazitwa na leta nyuma yo kuvura amaso akareba uwo muhungu we aramwenyura akongera akayubika agiye gusuka amarira kubera kubura amashereka yo kumwonsa bitewe n'uko nawe atarya abo banyagumije kurira baravuga atabaye muzima nanje bamera mbega nk'abari kumpembura nk'abari bakajya basuka igikoma mu kanwa kugira ngo arure ubuzima kubigeza aho ndicecekera numva nta kintu nagaga irakoze Byiringiro izina si ryiza buriya ni hari Byiringiro ko wasanga ari nawe uzakukiza ni ryiza numvishe ndishimye ni muganga wa mwise amazina uwo muganga niwe mwise amazina kuko nawe yaravutse nyine avuka ameze nabi ari mwana munini mbega avuka aza yicaye ntiyaza neza nk'uko abana baza
ubwo nanjye mera nk'umuntu upfuye nyine uyu mwana amara nk'iminota nka 33 atararira ubwo muganga rero arase barasenga naye ndi hamwe n'abadiyakoni bari baje kunsura nuko barasenga umwana bagakeya arize bamunjira hejuru kuko ntarindi kumva bafata amaboko yanje bayamufata dusubije iminsi nyuma gato kubyara kwe byaramugoye cyane kuko ntiyigeze yubahiriza inshuro zose umugore utwite yipimisha nk'uko ubusanzwe abandi bagore bigenda ndetse nta n'imyenda y'umwana yari afite umutwe burana ari narahangayitse abaganga nabo bakajya bambwira ati se uzabyara umwana muzima ko tubona uho ruhangayitse igihe cyose kubagera igihe barambwira nicare ku bitaro nicayeyo iminsi ine mbona birananiye ndavugana abana banje bari bonyine ntago ndagumya kwicara hano umva ku bitaro mbangarutse hano mu rugo igihe gitoya inda nyine irongera biramfashe ndongera nsubirayo meze nk'icyumweru mba ndabyaye icyakora umuganga wamubyaje ngo yabonye nta kintu afite amugirira impuhwe amuha utwenda two guteruriramo umwana gusa ngo natwe twamaze kwangirika iyo abonye amafaranga make ajya kumugurura utundi twambawe n'abandi bana cyanjye nangasenga nkagira ute naba nabonye nk'akazi ubwo nkajya kugura mu izino myenda abandi baba baranenye bakagurisha kabari uko mbayeho naba bana ubu uriya kwigana nk'abarimu baje kumwishikirira hano kugira ngo yige kuko uriya mwana ajya buwa mbere kuva yatangira amashuri ariko buwa mbere umuganga wabinzaniye n'imyenda zimwe n'umuganga wazizanye abonye nicaye mu bitaro nta gikapoti sinone n'ubyara umwana arambara iki ntimuramushyira ibyo murabona muramushyira muri ibyo umuganga abonazaniye igikapu kirimo imyenda z'umwana kigomba avuga ko imibereho iri kugenda irushaho kumera nabi kuko atakibona umwanya wo kujya gucicuruza ariko ukuntu umwana amaze kudara ni ukubura ibyo kurya nyine nkabura n'igikoma ubwo haba igihe twiryamiye gucya nta byo kurya tukahora bwaca nkavuga ntireka ngende bano basigare mu rugo baryame ningira amahirwe ndagwisha nko kumubyeyi ampa ibyo kurya mbazanira ubwo nkaho ngeze bampa ibiryo nk'ibiryo bihiye ngo nimbirye nareba gashashi nkabishiramo narangiza nkabizanira abana hari igihe habura akarira karara iyo byarize nka gutyo nijoro ndahaguruka nkari muzengagiza hano mu nzu nabona sinzi nkamuryamisha nuko agasinzira bwaca nkambwira nkagenda kugira abantu bere kumbona avuga ko uyu mwana yabyaranye n'umujura azamurera mu bushobozi bwe buke akanungamo ko Imana yakojeje isoni abandi bagore bamusekaga kanavuga nti kubera Imana akwiye kubaho imigambi mwari mumfitiye mibi yo kuvuga ngo nimfe ntago ariko byabaye Imana wanjye ndamufite ni umuziranenge nta n'icyo ari gutuma mwica uyu mugore arasaba buri wese ufite umutima utabara kumufasha kuko ubu kubera kwita ku ruhinja nta kibona umwanya wo kujya guca inshuro bamfasha nk'ibyo kurya n'ibyo kunywa cyane cyane ariko bakamfasha nk'imibereho y'abo bana bakajya no ku ishuri umva bakwiga nkabura uko nabigenza aba bana bo uko ari batatu bose ntibiga kubera ikibazo cy'ubushobozi cyakora hari bamwe mu baturanyi be bamwita intwari kuba atarakuyemo iyo nda yatewe n'umujura cyakora bakanasaba ko wenda yakunganirwa agahabwa inka yo gukamirwa uyu mwana satabintware ubwo utagize umwana mutondi wabona umusore kandi hatabaye abana batondi habaho abayobozi uri umwana ni mwiza kumuseka ngo wende yabyake nyenda ariko nukwihangana nakundi byamera ngo mpabariye abakobwa bakiri bato batabana wabaho buhe butumwa mukecuru kanaru kuva mu bana kandi umwana
ubwo wa buri nyakagufi yazagucira injuro nonese watu umwana gugamije iki umunizi umunizi urandika umwana w'umuntu nta kindi yasigaza nje nguwo mufataga ng'umurozi umva wose umva ubuyobozi bwakamunganiye gute kugira ngo akomeze abeho neza n'umwana ubuyobozi amushakira nk'akazi kaje arakora abandi bati yakabonye nk'impa yo gukamera abana ye nabwo yayibona bamuhanganye bamuhaye inka fashanye bamufashanya tayo yakwanga kwa bari gufashwa si kwa atari koreramo ariko bamutera inkunga yakamurera kumwana numugisha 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 gusesuye ataganeza tukamusura ndo yamusurisha ubusobozi bwo afite unatwe tuba dufite ubushobozi buke ariko niyo umuntu umusuye ukamuganiza tugira umutima mwiza wo kwihangana ujye ubumuhaye ari ni nkaba yabishobora bayimuha akayirera nuko nabwo nta bushobozi nta bushobozi ariko abati nka burya niyo yayisangira n'undi ariko ayo mata akaboneka nabwo nta kibazo wenda ari babiri wenda baje baragira uko babigenza wenda ba nuko n'uguri ntarwo bate uguri rwo ntarwo ariko nk'inka ubona yabafasha iki inka yabonye ngo utwo twatse akabona mata nuko nyine nawe yanazamuka wenda n'abana bakabona iki n'ikigabo waramutse papa mutuye hano uyu ramu damu niyabaye intwari uramu damu yabaye intwari kuko abashe kwitwita ari kinyendaro abasha kwihanganira ibyara baramukwena ari hangana hari nk'ubufasha bubonetse ku baturage ubonye agafaramu utwo kujya mbese yatubonye nawe ubwe kandi yaba yabonye ubuzima yabonekera k'ahantu agacinshiro akararira karete cyo nayisaba rero nje ibonye nk'ubufasha nayo yamwunganira kuyabaye intwari yabirazamo akaduhinenge ngo mudugudu w'icyitegerezo wa gatovu abagore barabyara abana bakaboneka ubwo urumva iyo nenge yaraduhaye ntiho tuba turayikira tugize amahirwe sanjye ibigo nderabuzima abyarirayo azana uruhinja turarwakira impande zose arabagabaye n'abagore turamugumanya afite agafunguro baramuha bafite agatenge baramuhereza kandi buri mwana ashobora abana nk'aba ngo kwica umwana ngo yavamo n'umutwaro uriya mwana ashobora kwiga yaba n'umuhanga kigabo ndi yakora infirmiyeri akaba muganga yakwiga n'umumari akaba mesiye akaba intwari cyangwa akaba n'ingabo y'igihugu kwenda n'umutekano wose hanyuma iyo muganira avuga ko yahohotewe n'abagizi ba nabi b'ibirara mwumva hakorwa iki ngo ibirara bicibwe ibirara kugira ngo bicigwe nk'aha mu mudugudu w'icyitegererezo abantu batuyemo n'abakene babyuka bajyana n'udusuka bashakaho imirimiri nuko inzego zikora amarondo zakomeza zikaza zikora amarondo bakendera abantu nk'abo imitekano kuko bashaka akazi kare cyane nk'abadamu yahuye n'ibyo birabyo bishumeri bo mu bitari bakamukorera ibintu bibi yaba n'amadamu n'amasoni gutabaza nabwo bikamunanira akazatanga amakuru ku gihe garahise ni byiza none si yahohotewe iyo yikuramo inda wenda yamara kuyikuramo wenda bikamumerera nabi uri kubona bitari biraba bibi yahuko yakoze neza kugira ngo agirute afate ubuzima bwe n'ubw'umwana wari uri mu nda kandi ngo umwana burya uko biri kose abaho akagira umumaro ino si sibyo atageze umumaro si ubundi twaba tukiri kuri iyi si oya ntawe aba akiri kuri iyi si yabahemutse rwose nta makuru none si reka nkubyire yishe wa mwana amuvukije ubuzima bwe n'uburenganzira bwe ntabazi icyazavamo icyarico nase saba bakosheje yabakosheje rwose abantu nk'aba ngo baba bana bavamo n'abantu bakomeye none se si ibyo bavamo abantu bakomeye rwose none tujya twumva inkuru z'abantu babyara abana kumva babataye uyu mugore ntiyabaye intwari yarakoze yabaye intwari none se umva icyatumije aba intwari yabonye ko atakwinigira uwo mwana uri mu nda kandi nawe yahakura ubuzima bubi
ibyiza rero nuko yakoze akagira ubutwari ayanda kayireka kayibyara ako kana kakarera none si umva cyatumije abintwari yabonye ko atakwinigira uwo mwana uri munda kandi nawe yahakura ubuzima bubi ibyiza rero nuko yakoze akagira ubutwari ayanda kayireka kayibyara ako kana kakarera ngubwo ubuzima bwo ari umwana w'umukobwa wavukiye muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ubakaba ari umubyeyi ugize abana bane mu Rwanda turabashimiye mwese twabanye kuri MI Empire uramutse ugize icyo ushaka gufasha uyu mugore wabinyuza kuri iyo nimero iri hejuru